bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa sena n'aba vice perezida bamaze gutorwa no kurahira banyarwanda mwese reka mbanze mbasuhuze mu gutora kandi kw'abasena ba vice perezida n'iki mpere ku byo nabonye byiza byabanje ngira ngo harimo ni nabyita amayeri y'ikinyabupfura cyangwa ikinyabupfura mu mayeri evode yabanje yamamaza sorina arabanza twese aducura oxygene umwanya twaye asobanura njye nabirebaga ko nta wundi uri bu yatorewe aho ngaho nta wundi wajyaga kwiyamamaza cyangwa kwamamaza undi wo mwanya ubutaha ngira ngo hari abenshi biza ayo mayeri ubwo muzibuke kubikoresha reka nshimire perezida wa sena n'aba vice perezida izi nshingano bemeye kandi batorewe ndabizi ko aho baturutse mu zindi nshingano bakoreraga igihugu cyacu nta gushidikanya ko imirimo bayumva n'uburemere bwayo ariko icyangombwa ni ugusezeranya abo bayobozi ni ugusezeranya sena ubwayo ko hazaba ubufatanye ubwuzuzanye ngira ngo imirimo dufite imbere yacu ni myinshi ifite uburemere u Rwanda dufite ibintu byinshi by'umwihariko biva mu mateka biva muri politiki biva uko dutuye mu karere tutagira icyambu ubwo rero bidufasha gushakisha uburyo bwose twakora kugira ngo tubeho neza dutere imbere ndetse tugere kuri byinshi twifuza sena rero bifitemo uruhare runini cyane cyane iyo yuzuzanyije n'abandi n'izindi nzego ubwo bufatanye buvamo kudukemura ibibazo ubundi biba hari ingutu ndetse n'ibigaragara ubundi ko bidafite igisubizo abantu iyo dutekereje neza nyine imiterere y'u Rwanda nabyo birakemuka gukemura ibibazo by'igihugu ikintu cyiza mbere ya byose ni ukutagira umunyarwanda usigara inyuma byose buri munyarwanda wese akibona
mu bisubizo bigenda bishakwa cyangwa bigerwaho by'ibyo bibazo igihugu kiba gifite ndetse bakabigera mu ruhare ntabwo ari inyungu zibageraho gusa zindi ariko n'inuhare bagomba kubigeramo iki ni ikintu tugomba guhora twibuka twibukiranya kugira ngo dukomeze gutera imbere tutaba twasubira inyuma mu nshingano zacu cyangwa ibintu dushaka kugeraho nashimye kubona ndetse muri Sena dufitemo umubare w'abadamu abategarugore utubutse birashimishije no mu zindi nzego ntabwo wenda aribo bahora bazi imbere gusa mu mubare ariko hakwiye kubamo umubare uhagije naho ubundi bibaye ko buri hose umubare ari uwa mbere w'abadamu nabyo byazana byahungabanya uburinganire ariko ibyo ni ikiganiro gusa naho ubundi ntacyo bitwaye rero hari Sena hari n'izindi nzego zifatanya na Sena navuze kutagira usigara inyuma ariko nashaka kuvuga ko n'ikintu cyo gukurikirana ibyo dukora ibyo abantu bifuza no kwirinda kunyura inzira y'ubusamo kenshi mu bikorwa bimwe ku bantu bamwe tugashaka kugira ngo dukore ibintu neza bifite umucyo biganisha hahandi gusa inyungu z'abanyarwanda benshi accountability rero accountability ifite uburemere ariko wenda n'aya mahirwe yaza kuba tuyafite sinayifuza ariko bimeze nari ngiye kuvuga ngo twebwe nta nubwo dufite byinshi byo gusesaguraga hari ababifite ariko nabigiza nabyo sinabisesagura nabikoresha neza mu nyungu z'abaturage kandi niko bikwiye nibyo bifuza ndabasaba rero cyane nanone gukurikirana ibintu byo kujya tubona ibibazo by'abaturage no mu byaro hirya ibyiza dufite twabonye interineti dufite ikoranabuhanga kujya tumenya ibibazo by'abanyarwanda binyuze mu mbuga nkoranyamakuru ukabona umuntu yohereje ikintu avuga atari ko mwadutabaye aha ngaha muri aka karere muri uyu murenge ko ibintu bitameze neza ntabwo bikwiye kugeraho dukwiye kuba tubizi kubera ko nicyo Sena n'izindi nzego nicyo zibereyeho ntabwo ari ibintu kubasanga hano gusa muri iyi ngoro bicayemo dukwiye kugera kuri bariya abaturage kugira ngo binyure mu zindi nzira bitugereho bize bitugeraho direct.
ndabasaba nkomeje rero ndibwira ko twabishyiramo umwete hanyuma narangiza mbifuriza akazi keza ibihe byiza mugire n'ubuzima bwiza murakoze.